reka ngusuhuze kandi nkwifurize ibihe byiza wowe ukomeza kudukurikira uri ahantu hagiye hatandukanye wowe udukurikira no mu majyaruguru mu majyepfo iburengerazuba ni burasirazuba bw'isi ndagusuje kandi nkwayikaze ku ishene yayo cyoba ikugezaho amakuru mw'ido nido n'amakuru aba agiye atandukanye ndaguke nkurukiye kandi ndakwifuriza ibihe byiza wowe udukurikira uri ibu jumbura rwose iburundi hariya i iburundi ndetse ukadukurikira uri za kibitoki hariya za ngotsi za muyinga ndetse n'ahandi henshi amaprovense n’imitumba igiye itandukanye hariya mu gihugu cy'uburundi ndagukengurukiye cyane b’i Burundi rwose mbamugendamo twereka ko turi kumwe gatanu kuri kagenzi kako rwose nkomeze kubashimira cyane mbamubabona abantu b'iburundi mugenda mudukurikira cyane cyane ndakubona cyane wowe ugenda udukurikira umurire muri repubulika na demokarasi ya kongo udukurikira uri za masisi ukadukurikira uri urigoma ibukavu ndetse na umumbashi n'ahandi henshi hagiye hatandukanye muri repubulika iharanira demokarasi ya kongo ndakubona cyane wowe udukurikira uri mu rwanda ikigali murwa mukuru w'u rwanda wo dukurikira uri mu majyepfo y'u rwanda mu majyaruguru iburasirazuba burasirazuba n'iburengerazuba bw'u rwanda rwose ndagushuje nkwifuriza amahoro y'imana ko akomeza kubana nawe wowe udukurikiye uri muri uganda Tanzania kenya sudani y'amajyepfo ndetse n'iy'amajyaruguru wowe udukurikiye uri mu majyaruguru y'afurika amajyepfo iburengerazuba n'uburasirazuba nyine bwose hamwe duherereyemo ndakwifuriza gukomeza kugira ibihe byiza wowe udukurikiye uri hakurya y'imbibi za afurika ukadukurikira rwose uri hakurya y'imbibi za afurika ukadukurikira uri muri amerika iburayi ndetse aziya ndetse na nawusiyaniye n'ahandi hanshi hagiye hatandukanye ngo mbese kuko ihuriza kugubwa neza bo dukurikira ku masaha agiye atandukanye waba uri mu mirimo uri kujya ku kazi cyangwa se uri kukavaho rwose wowe udahwema kubana nanjye ndagushimiye cyane wowe wakanze sabusikarayibe nawe utarayikanda igihe ni iki kugira ngo uyikande tujye dukomeza kubana umunsi ku munsi ku masaha nyine agiye atandukanye ku biganiro bigiye bitandukanye mba ngenda gukusanyiriza kuri iyi shami ya yutiyobe ya isi afurikani community nitns n'amakuru abagaruka kuyavugwa hirya no hino muri iyi afrika yiburasirazuba edaaia byinshi bivugwa muri repubulika demokarasi ya kongo bijyanye n'intambara ihanganishije ingabo z'iki gihugu ndetse n'umutwe w'abarwanyi bae mu makumyabiri na gatatu mba nkubugira byinshi cyane bivugwa mu gihugu cy'uburundi bijyanye n'amatora yimirijwe muri bibiri na makumyabiri aho rwose bikomeje gufata indi ntera mu burundi haba havugwayo ibintu byinshi byinshi mu bigiye bitandukanye harimo ibyo kunyuruza abantu rwose biba bikomeje gufata indi ntera aho abanywanyi ba SNR bakomeje rwose kuburirwa irengero umunsi ku munsi iyi eseneli ni iya agato rwatsa ni iki kiri kuvugwa kuri aya masaha muri komine nyabitsinda ninde ariko aranyuruza abanywanyi ba eseneri abanywanyi b'umugambwe eseneri muri Komine nyabitsinda mu ntara ya ruwigi barabangamiwe bidasanzwe kuva mu kwezi kwa gatanu bibiri na makumyabiri na kane haramaze kunyuruzwa abantu batatu abandi barahunze igihugu ibiko birashikira birazwi na musitanteli mu gihe amategeko yo gufata abo bantu yo bava ku mukuru w’imbonera kure mu ntara nshyashya yabuhumuza shabani nimubona asanzwe azwi mu mabi menshi cyane inyuruzwa rya ezekiel ndayisenga na Remegi gahungu uwatanguye gufatwa yabaye ezekiel ndayisenga umunywanyi ukomeye w'umugambi w'esenteneli akaba n'umufundi w'indimu monitere agerekore wa komine nyabitsinda ezekeya ndayisenga yafashwe ku igenekerezo rya makumyabiri z'ukwa gatanu bibiri na makumyabiri na kane hafi isaha icyenda z'umurango mu gihe yari ko arataha avuye mu nama ku murwa mukuru wa komine nyabitsinda abamufashe bari muri kamyoneti dubure kabine yirabura bivugwa ko bari bambaye umwambaro w'igipolisi uwo munsi enye isaha zibiri z'ijoro Remegi gahunga asanzwe arongoye urwaruka rwa eseneri muri komine nyabitsinda yafatiwe ku rugo rwiwe ruri ku mutumba wa nyabitsinda yafashwe ari naho yari yaragishika muhira yatwawe n'abantu bambaye impunzo z'igipolisi bari kumwe n'abambaye izisanzwe bari muri ya modoka nyine yariya jean heze kiyeri ndahisenga ku murango imiryango yararondeje abayo irabura igihe bitura musitaniri anastasi aho ishakiye yishyuye ko ababo bari mu minwe y'abajejwe umutekano ariko ntiyavuze abo ari bo imiryango yarashyitse no mu rwigi irabura hari abayibwiye ko ababo bakuwe mu iperereza mu rwigi bajanwa mu zindi ntara iyo bivuzwe gutyo kenshi abanyurujwe ntibasubira gutorwa irengero ryabo inyuruzwa rya bernard mbwimana Wanyurujwe irya gatatu yabaye bernard nduwimana inyangamugayo yo ku mutumbo wa Ndago muri komine nyabitsinda uyu yararonsa amakuru ko aronderwa na shabani nimubona umukuru kure muri buhumuza aca arayanyaga ahungira mu ntara ya gitega ku ndegerekerezo rya makumyabiri na kane zo kwa karindwi bernard nduwimana yafatiwe ku murwa mukuru w'intara ya gitega mu kabari bita sepejeri kari kwibarabara rya mbere mu giswayili aho hari isaha zibiri z'ijoro abamufashe bamusanze ariko afata agacupa bashika bacakira baca bamwuriza kamyonete dubule kabine ya lifise ibi yo bitabona nta gakuru ka bernard mbwimana agatotezo zo ka shabani nimubona ku banywanyi ba eseniyeri mu ntara ya ruyigi shabani nimubona yahoze azwi mu marorero akorera mu ntara ya muyinga aho yanyuruje yongera arica indiri z'abantu ubu ubuho aherutse guhabwa kurongora kure mu ntara nshyashya yabuhumuza igizwe n'intara za muyinga ruyigi canguzo n'igice cya gitega Amabi amabiahora akorera i muyinga ubu agiye kuyakorera ako karere kose aho shabani mubona Ageze usanga afite ingufu ngo kurusha burumatari n'abakuru b'igipolisi kubera ziko ashigikirwe na aureveri ndi kuri yo aho muri komine nyabitsina bivuga ko Shabani nimubona yishikiye ku mutumbo wa ndago arivugira mu nama ko ategerezwa gufata bernard wimana ibyakurikiye twabyumvise abo abo twaganiriye bavuga ko n'ifatwa rya kiyerandaye Ndayisenga na gahungu ari shabanini mubona yaritegetse abanywanyi ba eseneli muri komine nyabisina bavuga ko urutonde rwabo shabanini mubona arondera kunyuruza ari rurerure ku buryo bamwe bataye bagahungira muri tanzania mu nkuru twa hejuju kubaha ejo twabibukije abanywanyi batatu ba eseneli desire baragasirika toyi marke na muhammedi adamu bafatiwe muri komine gisuru kwa makumyabiri n'umunani rusama bibiri na makumyabiri na kane bajanwa mu gashyo ka komine gisuru ijoro rigeze barasohorwa bakaba batazwi irengero mu gihe shabanini mubona yari yarahiye ko bategerezwa kwicwa mbe yemwe ya leta y'umubyeyi twabwirwa muri bibiri na makumyabiri yahereye hehe ibyinsho bigena bivugwa hari burundi bijyanye no kunyuroza abantu bantu aho bagenda baburirwa irengero cyane cyane abanywanyi b'umugambwe utavuga rumwe na wa wagatorwasa n'ibindi bijye bitandukanye migukurikiranira umunsi ku munsi cyo gusaba no kubana nange ukanda subscribe cyangwa s abone kubana umunsi ku munsi kubiganiro bigiye bitandukanye ndagushimiye cyane